Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu ubuntu n'amahoro Imana yaduhera ubuntu muri Kristo Yesu imureke bikomeze bitunezeze kandi dukomeze twishimire ineza Imana yatugiriye ikaduha agakiza ku buntu ikaducungura ndetse ikatwicaranya nayo mu ijuru ryayo tukaba turi kumwe iminsi yose kandi tukaba ntaho twenda kujya ikaba itazisubira ahubwo twebwe ubwacu dukomeze tuyinambeho twe kwisubira kuko muri Kristo abantu bafite uburenganzira bwo kwinjira no gusohoka iyo usohotse ntabwo Imana ishobora kugufata ku ngufu ntabwo Imana ishobora kugukingirana oya ntabwo Imana itwaza igitugu nk'uko abenshi babyibaza ahubwo ni ukuvuga ngo Imana irakureka ikakurekera uburenganzira bwawe iyo udashatse gukomeza kunyurwa no kubana nayo irakwihorera ukigendera kandi iyo ugiye hanze ya Kristo nta buzima buhari ni ukurimbuka rero dukomeze ducunge neza turebe niba tudasohoka ngo tujye kure ya Kristo tujye kurimbuka muri aka kanya keza tugiye kurebera hamwe amagambo atari bube menshi amagambo ya Bibiliya nk'uko bisanzwe ni amagambo tubona muri Luka igice cya 13 guhera ku murongo wa 22 haravuga ngo babaza Yesu abakizwa uko bazangana ndetse ahangaha hari ukuntu yamubajije ngo mbese ngo abakizwa ni bakeya dutangire turebe ariko abakizwa ntabwo ari bake ikibazo ntabwo ari umubare Yesu ntabwo yigeze amubwira umubare rwose oya nubwo babajije uwabajije ikibazo wakibajije abaza umubare nk'uko benshi babyibaza ariko ntabwo ikibazo ari umubare ntihashaka hakizwa umwe ntihakizwa umwe aba ari wowe ntihakizwa umwe aba ari igihe kandi gukizwa ntabwo ari ukureka bya bindi kwa kuntu n'imidini bavuga siko gukizwa oya siko gukizwa rwose urumva icyo gukizwa ari cyo muri aya magambo amadini ahora amadini yirirwa ayobya abantu kandi abantu bakomeje kuyoba nyamara n'ubundi kuyobera mu madini nta kimana yabikoraho kuko Imana yigaragaza mu buryo bwose abayanze rero bayoboka amadini nimureke twisomere turebe icyo Bibiliya ivuga babaza Yesu abakizwa uko bangana ajya mu midugudu n'ibirorero yigisha ari mu nzira ajya Yerusalemu umuntu aramubaza ati databuja mbese abakizwa ni bake nawe aramusubiza ati mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye ndababwira yuko benshi bazashaka kurinyuramo ntibabibashe mbese yamubwiye ko gukizwa ni iki ngiki ntabwo ari kesiyo y'umubare gusa hari ahandi yababwiye arababwira ngo inzira ni ngari abayinyuramo ni benshi ariko ujyana abantu kurimbuka inzira aravuga ngo kandi inzira ni nto abayinyuramo ni bake ariko nijyana abantu ku bugingo ikintu buri muntu wese akagombye kuba yibaza mbere yo kugira ibindi akora mbere yo kugira ibyo areka mbere yo gukora imirimo myiza mbere yo gukiranuka mbere yo kuvuga ngo mbere yo kwigisha mbere yo gusokoza mbere yo kugira ikintu cyose umuntu akora yakabanje akibaza niba ari muri iri rembo ari muri iyi nzira ifunganye ari muri iyi nzira ifunganye abatari muri iyi nzira ntabwo ashobora kugera ku Mana kuko Yesu yaravuze ngo niwe nzira ifunganye kuko yaravuze ngo niwe nzira ijyana abantu ku Mana ntawe ushobora kugera ku Mana atamujyanye mu idini rero bategereje Yesu mu idini bahora bategereje Yesu ndakubwiza ukuri yuko ngo bategereje Yesu ko azaza kubatwara uriya Yesu bategereje mu idini ntawe uzabaho ntawe uzaza Yesu yaravuze ngo ntawe ujya kwa data ntamujyanye
Yesu umutegereje yaraje ikibazo niho gisigaranye uremera guca muri mu nzira ifunganye cyangwa ukomeze ucire mu nzira yagihoge ayigereranywa n'amadini nuvuga ngo Yesu yaze mubwira ngo mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye ndabwira yuko benshi bazashaka kurinyuramo benshi bazashaka kurinyuramo ntibabibashe nyirinzu namara guhaguruka agakingurugi namwe mugatangira kurukomangaho muhagaze hanze urumva muhagaze hanze akirisito namwe mugatangira kurukomangaho muhagaze hanze muvuga muti mwami dukingurire azabasubiza ati simbazi sinzi naho muturutse nibwo muzavuga muti kandi twariraga imbere yawe tukanywera imbere yawe ndetse ukigishiriza mu nzira z'iwacu biriya bintu z'inyigisho z'idini zo kubwira abantu ngo nibegere imana ntabwo duhamagarirwa kwegera duhamagarirwa kwinjira ibintu bibiri bitandukanye abenshi bazarimbuka barimbukiye hanze ya Kristo bari ku muryango bavuye kwa Satani ntibagikora ibyaha ntibagikora bya bindi ariko banze kwinjira bati twariraga imbere yawe sibyo twariraga imbere yawe twanyweraga imbere yawe babandi bafite ibyo bafite ibyo baretse kunywa ibintu runaka baretse kurya ibintu runaka baretse kwambara ibintu runaka baretse gusokoza gutya baretse kugira gutya baretse kugira gutya ariko bafite ibyo baretse nyamara banze kwinjira ubutumwa bwiza buhamagarira abantu kwinjira ntabwo ubutumwa bwiza buhamagarira abantu kureka kugira ibyo bareka ziriya nyigisho zibwira abantu kugira ibyo bareka ni inyigisho z'abadayimoni nta gakiza karimo abantu bakizwa bafite agakiza k'ibyo baretse bavuga ko bakijwe kubera ko hari ibyo baretse batagikora ndakubwiye ngo ziriya nyigisho n'inyigisho z'abadayimoni ubutumwa bwiza gukizwa ngiki ni ukwinjira kwinjira mu irembo rifunganye kwinjira muri Kristo aha noneho ibyo byo bakubwira ngo reka ibi ngo gira gutya ngo hanyuma ngo utegereze Yesu oya turibuze kubireba mu kindi kiganiro cya kabiri yende turi gukurikira hano aho Yesu avuga ko bidashoboka nta kintu washobora udafite Kristo utari muri Kristo ibyo ukoze byose byitwa icyaha iyo utari muri Kristo utarinjira muri irembo rifunganye ibyo wakora byose nubwo isi yabiha umugisha nubwo amadini yose yakubwira yuko ari byo by'ukuri ibikorewe hanze ya Kristo byose ni icyaha byaba byiza byaba bibi yego nibwo muzavuga muti kandi twariraga imbere yawe tukanywera imbere yawe ndetse ukigishiriza mu nzira z'iwacu 27 ariko azababwira ati sinzi aho muturutse nimwumve imbere mwankozi z'ibibimwe angana ubwa kabiri ahavu abivuze Yesu abantu nkozi z'ibibi ahandi ngo bazamubwira ngo twahanuraga mu izina ryawe twirukanaga abademoni mu izina ryawe nabwo azababwira gutya ngo azaberurira aho ngaho ho aravuga ngo nibwo nzaberurira biriya bakora biriya bigisha mu idini ntabwo ari ubutumwa bwiza ni inyigisho za Satani iyo urimo gukiranuka uburimo kurwanya Imana iyo urimo gukiranuka iyo urimo gutanga amafaranga ngo urimo urakiranuka ngo urimo urakora umurimo w'Imana
umurimo w'Imana ni ukwizera kandi kwizera ntabwo bisaba amafaranga ikintu cyose ukoze ukavuga ngo urimo urakorera Imana utari muri Kirisitu uburimo gutera inkunga umurimo wa Satani wo kurimbura abantu kuko umurimo w'Imana ni ugukiza abantu niwo murimo wa Kirisitu iyo ufashe umurimo w'Imana ukawihindura yuko ari ugukiza malaria ari ugukiza sida ari ugukiza ibiki ari ugukiza ibiki ari kubuza abantu kunywa itabi ari kubuza abantu kukwambara ari kubuza abantu gusokoza ukabyita umurimo w'Imana ubupfobeje umurimo w'Imana ku rwego rutabaho nicyo Yesu yavuze ngo ni ugutuka umwuka wera aho niho bazaririra ngo sinzi aho muturutse nimwumve imbere mwankoze zizibimwe aho niho bazaririra bakahikenyera amenyo mubonye Aburahamu na Isaka na Yakobo n'abahanuzi bose bibereye mu bwami bw'Imana namwe mukaba mujugunywe hanze mbese abari mu bwami bw'Imana yego niko mbyemera kuri just in time nemera yuko twebwe turi mu bwami bw'Imana abizera Kirisito bari mu bwami bw'Imana buriya bwami abanyedini bababwira yuko ngo bwenda kuza bwamaze kuza burahari ndetse twabonye biriya Yesu yibwira abantu ati ubwami bw'Imana buri hagati muri mwe ndetse harahandi yavuze aravuga ati uhereye ku gihe cya Yohana umubatiza ubwami bw'Imana buratwaranirwa kandi ntwaranize bugishamo imbaraga ariko yaramaze kuvuga ngo abahanuzi n'amategeko byahanuye kugeza ku gihe cya Yohana umubatiza abakiri muri ibyo ngibyo cyari hanze ya Kirisito abakiri mu buhanuzi abakiri mu mategeko abakiri abo ngabo baracyari hanze ya Kirisito niho ibyo ngibyo biri valide muri Kirisito ibyo ngibyo biba birangije umurimo wabyo hazaza abava iburasirazuba n'iburengerazuba n'ikasikazi n'ikusi bicare basangirire mu bwami bw'Imana kandi rero hariho ab'inyuma bamwe bazaba ab'imbere n'ab'imbere bamwe bazaba ab'inyuma Yesu aririra Yerusalemu uwo munsi haza abafarisayo bamwe baramubwira bati va hano ugende kuko Herode ashaka kukwica arababwira ati nimugende mubwire iyo ngunzu muti dore arirukana abadayimoni arakiza abantu none nejo maze ku munsi wa gatatu azaba arangije rwose ariko nkwiriye kugenda none nejo nejo bundi kuko bidashoboka ko umuhanuzi yicwa atari Yerusalemu n'ugutatu na kane ararira uzasanga mu idini bavuga bati Yesu arariswa n'ibi n'ibi buri dini ryose Yesu wabo afite ibimuriza hari Yesu urizwa n'uko ngo abantu ngo bakize tenture mu musatsi hari Yesu ngurizwa y'uko abantu bafite amaherena hari Yesu ngurizwa n'uko abantu basigaye bakora ibi basigaye barya ibi basigaye banywa ibi ariko uriya ni Yesu wo mu idini Yesu hano ntabwo arijijwe n'ibyo ngibyo wumva icyamurijije aravuga ati ayi Yerusalemu we wica abahanuzi ugatera amabuye abagutumweho ni kangahe nashatse kubundikira abana bawe nk'uko inkoko ibundikira imishwi yayo mu mababa yayo imunkundi ntabwo ikibazo aribyo baryaga ntabwo ikibazo ari iminsi basengagaho ntabwo ikibazo ari uko basengaga ntabwo ikibazo nta kindi kibazo na kimwe muri bya bindi by'umubiri byose nirdini biri kwabavuga ikibazo cyarije Yesu nuko banze kuza ngo babundikire nuko banze kuza ngo bakize uyu munsi wa none uretse ko Yesu atakirira ntabwo akirira ahangaha yari akiri mu mubiri ntabwo Yesu akirira Yesu wacu ntabwo akirira rwose ibyo warya byose Yesu wacu ntabwo akirira ibyo wanywa byose Yesu wacu ntabwo akirira ibyo wakora byose ahangaha yarijijwe nuko banze kuza ngo ababundikire
ni kangahe nashatse kubagundikira kubundikira abana bawe nkuko inkoko ibundikira imishwi yayo mubaba yayo imunkundira dore inzu yanyu muyisigiwe ari umusaka kandi ndababwira yuko mutazambona kugeza ubwo muzavuga muti hahirwuje mu izina ry'Uwiteka niko byabagendekeye abangaba banze gusanga Yesu ngo bahagakiza banze gusanga Yesu ngo bahubugingo tuhatubireba muri Yohana igice cya 10 igice cya 5 murongo wa 40 ati murondora mu byanditswe bahoraga mu byanditswe bahoraga mu mategeko bahoraga basubiramo imizingo ya Mose n'abandi n'abahanuzi bahoraga basubiramo amagambo abahanuzi bavuze batangaga kimwe cumi n'amaturo barungaga isabato n'ibindi by'imihango batangaga ibitambo ariko Yesu arabwira ati mwanze kuzaho ndi ngomba kugira muzapfana ibyaha byanyu rero ahangaha bongeye kumubona baramwirukanye nyine bongeye kumubona nyine barimo kuvuga ngo hahirwuje mu izina ryawe uri wa munsi bita umunsi wa masha umunsi wa none mu idini abanyedini abantu banze kwinjira muri iri rembo abantu batabarizwa muri Kristo abantu bakomeje kubahamagarirwa kuba hanze ya Kristo ngo bagategereza Yesu uzaza abantu bakomeje gutegereza Yesu uzaza umunsi w'imperuka muzarira mu boroge Bibiliya ivuga ngo amavi yose azamupfukamira n'abamucumise bazamupfukamira niko bimeze ntabwo Yesu ku munsi w'imperuka azaza aje azanye agakiza oya Yesu mu byahishwe tumubona agarukana azanye n'itorero rye ari kumwe n'itorero rye ari kumwe n'umugeni we sibyo baje gutura mu isi nshya abatari muri Kristo abo ngabo baciriweho iteka rwose icyakora cyo ugihumeka wowe ugifite ubuzima bwa hano bwa hano hano mu isi wowe ugitekereza ufite uburenganzira bwo gufata kwihitiramo kwitamo kwinjira mbere y'ibindi byose utitaye ku byo urimo kunywa utitaye ku byo wambara ibyo ngibyo nugera muri Kristo umwuka wera azakubwira umwuka wera uko azakuyobora uzarye gutyo uko azakuyobora uzanywe gutyo umwuka wera apana idini naho uyu munsi wa none mukirimo kurwana no kubahiriza ibyo amadini yanyu abasaba mwaza ngo mutegereje Yesu ntabwo Yesu azaza kuri mwebwe ntabwo Yesu azaza muzongera kumubona nk'uko abayisraheli bongeye kumubona agiye Yerusalemu aha abakizwa rero ntabwo ari bake Yesu hano ntabwo yababwiye ko niba ari bake ntabwo yababwiye niba ari benshi gusa yabahamagariye kugira umwete wo kunyura mu irembo rifunganye Yohana 8:32 Yesu ati namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura umwana n'aba batura muzamwe batuwe by'ukuri Yesu Kristo yaratubatuye ariko abantu barimo barakomeza kuba imbata z'amadini barimo barakomeza kuba imbata za ntukagire gutya ntukagire gutya ntukagire gutya bituruka mu bantu inyigisho z'abantu Yesu ati muzamenya ukuri kuri kuba batuye umuntu utaramenya yuko ubugingo buhoraho ubugingo buhoraho Imana bishyize muri Kristo dufite ubugingo buhoraho gusa muri Kristo akaba gishakira ubugingo buhoraho mu byarya mu byanywa mu buryo asengamo mu buryo asokozamo mu buryo yambaramo uwo nguwo nta bugingo buhoraho ashobora kubona ubugingo buhoraho muri ibyo byose idini ryigisha mu gutanga amaturo mu gutanga kimwe mu icumi mu kubaka insengero mu gukora Imana ya mirimo yose bababwira
byose nta bugingo buhoraho burimo wakuramo ubuzima bwa hano mwisi wakubaka amazu wagura amamodoka wabona abana wabona iby'isi wakuramo wabonamo ubuzima bwa hano mwisi bwabo ndi burangira ariko ntabwo wako wabonamo ubugingo buhoraho kuko ubugingo buhoraho buri muri Kristo niho bwahishwe niho buri rero niyo mpamvu Yesu avuga ati nimwe nimugira umwete wo kwinjira reka nange nsoze gutya mbabwira ngo nimugira umwete wo kwinjira muri Kristo Kristo aracyateze amaboko ahamagara buri muntu wese amuhamagarira kwinjira atitaye uko wambaye atitaye ukureshya atitaye kubyo ukora atitaye kubyo urya atitaye kusokoza atitaye ku kintu icyo cyo cyose arahamagara buri muntu wese kwinjira kuko urugi nirumara gukinga ntacyo wakora kugira ngo ukingure niko byagenze mu gihe cya Nowa abantu benshi barimbukiye hanze y'urugi mu gihe cya Nowa uvuga ngo tubona yuko nta yindi condition cyangwa se nta kindi kigombero na kimwe cyasabwaga kugira ngo umuntu yinjire mu nkuge kuko n'inyamaswa zinjiyemo n'ibikururuka n'inyoni byose byinjiyemo ariko condition yari imwe gusa kugira ngo urokoke umwuzure kwari ukwinjira mu nkuge muso none wowe unteze amatwi wowe ushobora kuzanyumva aho waba uherereye hariho hose ndakumenyesha yuko nta muntu uzarokoka urupfu rw'iteka nta muntu n'umwe uzarokoka imperuka kurimbuka kwiteka atari muri Kristo nta handi muntu azarokokerutse muri Kristo abirwa babwira yuko abantu bagomba gutegereza Yesu bakirinda biriya byose gusa reka nkubwire barimo barababishya ntagakiza karimo ntabwo Yesu ku munsi w'imperuka ntabwo azabazanira ingororano ngo aze kubahemba ngo ubugingo ntabwo ubugingo ari igihembo cy'iby'umuntu yakoze ntabwo ubugingo buhoraho ntabwo ari ingororano y'ibyo wakoze ubugingo buhoraho ni impano y'Imana yihaye abantu bose ni impano Imana yahaye abantu bangana iki bose muri Kristo Yesu nkuko kurokoka byari biri mu nkuge yabajwe na Nowa mu gihe cya Nowa niko kurokoka uyu munsi wa none ndetse muri iminsi yacu kurokoka biri muri Kristo hatitaye ku byurya hatitaye ku byo wambara hatitaye ku idini usengeramo hatitaye ku byo ukora biriya bintu byo gukora rwose Bibiliya yabivuze neza yavuze ngo umurimo wose udakoranywe kwizera n'icyaha iyo urimo gukiranuka iyo urimo gukora iriya mirimo yose myiza idini ryakwigishije ukabyitiranya n'agakiza uba urimo kurwanya Imana umurimo wose udakorewe muri Kristo ni icyaha va muri dutegereje Yesu ahubwo winjire muri ugira umwete wo kwinjira mu irembo rifunganye ugira umwete wo kwinjira muri Kristo inzira zikigendwa urugi rutarafungwa Imana y'amahoro Imana data wa twese Imana nizera ikomeze ibagirire neza ibasobanurire iby'abantu badashobora gusobanura umwuka w'Imana arabisobanura niba witeguye guca bugufi ukemera umwuka w'Imana akaba ari kuganiriza aho ukima amatwi abantu abakuyobye kuko biriya byo kurya no kunywa nigeze kuvuga ngo nihigisho z'abadayimoni ntabwo ari jyewe ubivuze ntabwo ari jyewe ubihimbye mu Baroma igice cya cumi haravuga ngo ubwo batari bazi gucanuka kw'Imana uko ariko bene data iby'umutima wanjye wifuza n'ibyo nsabira abayisraheli ku Mana ni ukugira ngo bakizwe ndabahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge kuko ubwo batari bazi gukiranuka kw'Imana uko ariko bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo ubwabo bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana
bafite ishyaka bafite ishyaka ry'Imana mu madini bafite ishyaka abanyedini abavuga ko bakorera Imana bafite ishyaka ryinshi cyane bafite ishyaka ryinshi kugeza aho umuntu yigomwa ibyo akunda ariko Bibiliya ivuga iki Bibiliya ivuga ko iryo shyaka ryo hanze ya Kristo ntacyo ryakugezaho iryo shyaka ryo rya Yesu azaza ntacyo ryakugezaho ibyo wakora byose utabikoreye muri Kristo nta kindi bizagukururira uretse kurimbuka ku murongo wa gatatu nyine aravuga ngo ndabahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ni ishyaka ritava mu bwenge kuko ubwo bari batazi gukiranuka kw'Imana uko ariko bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo ubwabo bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana kuko Kristo ari wa mategeko asohoraho kandi niwe uhesha uwizera wese gukiranuka Kristo ni utanga gukiranuka ntabwo wowe nta kintu wakora ngo ukiranuke uko urushaho gushaka gukiranuka niko urushaho kuba mubi kurushaho niko urushaho gutandukana n'Imana niko urushaho gutandukana gutuka gukiranuka kw'Imana gusuzugura gukiranuka kw'Imana kuko gukiranuka kw'Imana Imana yagutanga kandi nako tukusanga muri Kristo ntabwo ari igishori guha ugenda ukiranuka uko ubibonye buri dini ryose rifite gukiranuka kwaryo buri muntu wese afite gukiranuka kwe ariko gukiranuka ni kumwe ni Kristo utari umuntu wese utari muri Kristo umuntu wese utarinjiye muri irembo rifunganye ndakubwiza ngo ibyo wakora byose ni ugukiranirwa ni ubushwambagara bwuzuye ibizinga uburimo gutuka Imana uburimo kurwanya Imana mu rwa mbere rwa Timoteyo igice cya kane havuga iby'ukuntu abantu bagushwa n'igisho z'abadayimoni havuga ngo igice cya kane guhera ku murongo wa mbere havuga ngo ariko umwuka avuga yeruye ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa bite ku myuka iyo bya n'igisho z'abadayimoni babibajwe n'uburyarya bw'abigisha abanyabinyoma bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'izubushye abantu abanyedini abashinga amadini bari abose bita abakozi b'Imana ni abanyabyaha twese turi abanyabyaha kimwe ubwa kavukire twese tuvuka dutandukanijwe n'Imana n'abapotre n'abapasteri n'abapadri n'abapapa na bose twese nta n'umwe utaravukiye hanze ya Kristo niyo mpamvu Kristo avuga ngo mugire umwete wo kwinjira ibyo buri muntu wese arabibwirwa buri muntu wese wavutse ku mugabo n'umugore buri muntu wese uhumeka umwuka oxygene arabwirwa ngo injira nutinjira hanze ya Kristo nta kindi giherutse kurimbuka uko wakiranuka kose uwo waburiwe wese sibyo bariya rero abantu ziranyigisho z'abantu biriya byose biri kubabwira ntacyo byakugezaho biriya byose biri kubabwira mu nyungu zabo biriya byose byerekeza ku nyungu zabo nibamimuke ndamuke niho bakura imibereho niho bakura ibyo kugura ayo mazu niho bakura ayo mamodoka niho bakura ya mashimwe yabo yose ngo Imana yabagirire gutya na gutya na gutya na gutya bikomoka muri izo nyigisho z'ibinyoma birwa bigisha abantu yego ati bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha abanyabinyoma bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'izubushye babuza kurongorana baziririza ibyo kurya Imana yaremye kugira ngo abizera bakamenya ukuri Yesu ati muzamenya ukuri hano bati kugira ngo abizera bakamenya ukuri babirye bashima none wowe waretse ibyo ukunda ngo urimo urashimisha Imana no mu idini bakubeshya ko urimo gushimisha Imana urimo kuramya Satani mu idini bakubeshya ko urimo gukoza izima urimo gukoza Satani isoni cyagiye uyu urimo gutanga bwa buhamya bwawe bw'ibyo waciyemo n'ibiki byose ubibaza ko urimo gukoza Satani isoni nyamara ni wowe ubwawe urimo kwikoza isoni icyakora cyo urimo no gukoza isoni Kristo urimo gukoza isoni Kristo wagucunguye niba uvuga ko ushobora gutinyuka gukora ibintu nka biriya niba ushobora kuvuga ko
wako Satani gukoresheje ibintu nka biriye niba uvuga ko Satani afite imbaraga niba uvuga ko Satani afite imbaraga niba uvuga ko Satani akirwana niba ko Satani ibyo wakoze byose ibyo ukora byose ubikoreshwa na Satani niba uvuga ko bira byose wakoze wabikoreshejwe na Satani reka nkubwire ubukojeje Yesu Kristo isoni kuko Kristo yanishe ni Satani niba rero kitiyugo kwagara imbere y'abantu kwabwira ngo do imirimo ya Satani ngiye ukavuga ngo Satani yankoresheje ibi nibi Satani yankoresheje ibi nibi Satani wamurenganyura namubeshyira ni wowe wanze kwinjira none sanze Kristo ubundi kindi bakora niki ibikorwa hanze Kristo byose ni icyaha izinyigisho z'abadayimoni rero nizo zibuza zirirwa zibuza abantu ibi nibi mureke ibi mureke ibi mureke ibi mukora ibi ubutumwa bwiza ntabwo buhamagara abantu gukora ubutumwa bwiza buhamagara abantu kuruhuka kuruhukira he muri Kristo ndetse si ukuruhuka ni ugupfa gupfira muri Kristo abatarapfiriye muri Kristo ntabwo bigeze bazukira muri Kristo abatarazukiye muri Kristo ntabwo bari muri Kristo abatari muri Kristo bose ku munsi w'imperuka bazakorwa n'isoni wibaze aho uherereye uracyategereje Yesu ufite ibyago uracyategereje Yesu uzaza Yesu ati mugire umwete wo kwinjira mu bwami bw'Imana kandi ubw'Imana burakwegereye sinzi ikituma udashaka kwinjira biriya byose ndiye kubwira ngo ngo banza gutunganya ibi ngo banza gutunganya ibi oya wa wundi niba ari Tito niba ari Timoteyo wari warasizwe ikereti ni ikereti ntabwo Yesu yagusize mu isi kugira ngo ugire ibyo utunganya oya Yesu arakubwira ngo gira umwete winjire kuko urugi isani saharwa rwafungwa abantu barimo kwigisha ibintu bikomeye cyane uyu munsi wa none n'abarimo kuvuga ku bintu bijyanye na ordre mondial ordre mondial bakagaragaza ko ngo Amerika n'ubupapa bagiye gushyiraho amategeko yo kugira gutya na gutya yo gusenga ku munsi umwe yo kugira gutya na gutya no ariko ubundi isi y'icyaha isi y'umwijima yabayeho ryari itari mu busi y'ukuboko kwa Satani itari mu n'ubundi munsi kuri ordre imwe hanarimwe bira bavuga ngo biraje ngo abantu babake n'ibimenyetso ntabyo nibi nabaho bizaba ari ibintu by'urwiyerurutso n'ubundi abantu basanzwe abanyabyaha bose aho bava bakagera bari munsi y'igitugu cya Satani n'ubundi basanzwe bari munsi y'ibendera rya Satani Yesu yarabarebye arababwira ngo muri abaso Satani kuko herekera ko Satani akora ibyaha umuntu wese ukora ibyaha ni uwo kwa Satani nta kujya hari ukuvuga ngo hari ordre mondial ngo hari amategeko ngo abantu bose bagomba kugendera mu murongo umwe n'ubundi musanzwe muri mu murongo buryo waba usenga ku cyumweru waba usenga ku isabato umunyabyaha usenga ku isabato umunyabyaha usenga ku cyumweru umunyabyaha usenga ku wa gatanu umunyabyaha ujya mu cyumba umunyabyaha ujya mu butayu umunyabyaha ujya mu kabari umunyabyaha ukora ukibikora umunyabyaha wabiretse abo bose umunyabyaha ugitegereje Yesu umunyabyaha ugitegereje Yesu umunyabyaha uri aho ngaho uvuga ko ategereje Yesu umunyabyaha utari muri Kristo umuntu wese utari muri Kristo umuntu wese utibona muri Kristo akaba ategereje ko ngo Yesu azaza akabona kwinjira kumwinjiza kankubwire mwese muri kuri ordre imwe mu byahishuye igice cya 20 nubwo impagiye ntari mfite gahunda yo kuhajya avuga ukuntu abantu batazutse umuzuko wa mbere abantu batazutse umuzuko wa mbere abantu batimanye na Kristo abantu batari kumwe na Kristo bose Satani ku munsi w'imperuka bose azabakoranya akabazamura ngo banganya n'umusenyi wo ku nyanja sibyo
mbona intebe z'ubwami mbona n'abazicaraho murongo wa kane bahabwa ubucamanza kandi mbona imyuka y'abaciwe ibihanga babahora guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana nibo bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo kandi batakizweho ikimenyetso cyayo barazuka bimana na Kristo imyaka igihumbi ubwo niwo muzuko wa mbere abapfuye basigaye ntibazuka iyo myaka igihumbi itarashira ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi nuwera none mwirwa mwiyeze mwezwa no kuba nuko mwaretse ibi wibaza ko ngo wahindutse umwe wejejwe nuko ngo ngutanwe itabi wejejwe nuko ngo utakoze imibonano amuza bitsina ngo wejejwe nuko wambaye ibirebire bitagaragaza amatako ngo wejejwe ntago buriya burya bw'Imana yeza mw'abantu aba bantu bazutse umuzuko wa mbere nabejejwe n'amaraso ya Yesu kandi abo ngabo ku murongo ukurikiraho aravuga ngo niwo muzuko wa mbere abapfuye basigaye ntibazuka iyo myaka igihumbi itarashira ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi nuwera urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo ahubwo bazaba batambyi b'Imana na Kristo kandi bazimana nayo iyo myaka igihumbi karindwi iyo myaka igihumbi nishira Satani azabohorwa yaraboshye yego Satani yaboshywe ryari cya gihe Kristo ajya ku musaraba Yohani igice cya 12 umurongo wa 31 Yesu yaravuze ngo do ubu ngubu urubanza rw'abisiri wasohoye umutware w'abisabaye igicibwa abirwa bayoba ntabwo bayobywa na Satani bo ubwabo binangiye imitima banze kwizera ntabwo ari Satani ubayobye yego iyo myaka igihumbi nishira Satani azabohorwa avaho yari abohewe abahakana iki ngiki ko Satani yaboshywe igihe Yesu yajyaga ku musaraba bazababwire ikindi gihe Satani azabohwa ryari azasohoka ajya kuyobya amahanga yo mu mfuruka enye z'isi gogi na magogi kugira ngo ayakoranirize intambara umubare wabo ni nk'umusenyi wo ku nyanja bazazamuka bakwira isi yose bagote amahema y'ingabo z'abera n'umurwa ukundwa umurwa abera ingabo z'abera ingabo z'abera umurwa ukundwa birahari ni muri Kristo ni muri Kristo umuriro uzamanuka uva mu ijuru ubatwike kandi Satani wabayobyaga ajugunywe muri ya nyanja ya kumuriro n'amazuku irimo ya nyamaswa na wa muhanuzi w'ibinyoma bazababazwa ku manywa na nijoro iteka ryose iteka ryose 15 kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe muri cya gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri ya nyanja yaka umuriro wirwa wiyandikisha mu bitabo ubwo buri mu bitabo by'abafasha uri mu bitabo by'abaririmbyi uri mu bitabo by'ababwiriza uri mu bitabo by'abaretse ibi uri mu bitabo by'abambara gutya uri mu bitabo by'abasenga gutya uri mu ariko uri mu gitabo cy'ubugingo mba numva ubuhamya bw'abantu benshi cyane bita abakozi b'Imana rwose bashimisha banejejwe nuko ngo batagikora ibyaha ni byiza niba mutakibikora koko niba ibyo muvuga ari byo ari na kokuri kuko ku rundi ruhande 99% byishe abanyedini bavuga nta nubwo bari ukuri ni ukwemeza abantu gusa kuko biramutse ari ukuri amadini dufite mu isi abantu dufite basenga muri iki gihugu ntabwo rwose twaba tudakinze ntabwo twaba tubona abantu abangavu batwara inda baziterwa n'abantu basenga ntabwo twaba tukibona abantu bicana ni ukuvuga ngo ibyo tubona mu isi ni ikimenyetso cy'uko ibyo abanyamadini bavuga atari byo bakora right
harimo yenda bake bavuga bati twarabiretse pe kandi kuko bakaba barabiretse ariko no kubireka ntabwo ari ubutumwa bwiza ntabwo ari cyo bibiliya duhamagarira ntabwo ari cyo imana duhamagarira Yesu ati mugire umwete wo kwinjira abatari muri Kristo abatari mu gitabo cy'ubugingo abamazina yabo atari mu gitabo cy'ubugingo bose baramya Satani imirimo yose bakora yose baramya Satani iyo urimo guhamagarira abantu gutanga amaturo ngo Imana yabitegetse uri muramya Satani iyo urimo kubwira abantu ngo Imana igiye kuza ngo kwica abantu banze kuyisenga urimo kuramya Satani iyo urimo kuvuga ko Imana izarimbura abantu ku munsi w'imperuka urimo kuramya Satani iyo urimo kuvuga yuko Yesu azaza guha abantu ikamba ry'ubugingo ngo abantu babikire ikamba ry'ubugingo kubera ko batakirya ingurube kubera ko batakinywa inzoga kubera ko batacyambara imyenda imeze gutya kubera ko ngo basenga gutya na gutya kubera ko bafite natireri urimo kuramya Satani kuko urimo urapfobya agakiza k'Imana agakiza k'Imana ntabwo ari ibyo kurya agakiza k'Imana ntabwo kabonekera mu byo kurya agakiza k'Imana ntabwo kari mu myambaro agakiza k'Imana ntabwo kari muri biriya byose amadini ababwira oya rwose biriya ababiretse bakabireka bazi ko bakiriye agakiza ndababwira ngo namwe nimugire umwete wo kwinjira mu irembo rifunganye bitabaye ibyo muzabwira Yesu ngo twariraga imbere yawe twirukanaga abadayimoni mu izina ryawe twagiraga gutya mu izina ryawe twirukanaga abadayimoni twakoraga ibitangaza twarahanuraga twakoreraga Yesu najya kubabwira ngo nimuvaho ndi mwankoze z'ibi bimwe sinigeze kubamenya abo Yesu ari n'abari muri we abari hanze ya Kristo ntabwo Yesu abazi n'aba Satani kuko ababyawe n'Imana ntibakora ibyaha ariko ntabwo ari ibyaha by'amadini avuga oya biriya nibyo bahimbye kuko ibyaha nk'uko Imana ibizi ibyaha nk'uko Adamu na Eva babikoze ibyo ngibyo Kristo yabimazeho ndetse Satani arabohwa uyu munsi wa none rero abanyedini nyine bahimbye ibyaha kugira ngo babone uko bakomeza gusenga mu buryo bwabo buri dini ryose rifite ibyaha byabo iyo bose ibyo dini gukora ibyo ngibyo bakubwira ko ari byo bizatuma utazijya mu ijuru gukiranuka kuko bakubwiye iyo bakubwiye ngo ntugakore ibi ukabumvira bakubwira ko uzajya mu ijuru ariko abizeye Kristo bari mu bwami bw'Imana bimanye na Kristo tekereza witekerezeho fata umwanzuro ukwiye abategereje Yesu ntawe bazabona abategereje kuzagororerwa kubera imirimo myiza bakora nta ngororano zihari Bibiliya ivuga ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu yego ni ukurimbuka ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu abashaka ubugingo buhoraho bagushakira muri Kristo ntabwo bagushakira mu mirimo myiza bakora ntabwo bagushakira mu gukiranuka cyangwa mu gusenga oya ubuntu bw'Imana n'imbabazi zayo bikomeze bitwombeho iteka ryose mu izina rya Yesu amen.